bakunzi b'urubuga rwacu bakunzi b'urubuga Rwanda on Heart bandasiba kudushyigikira kuri inshuro tugiye kubagezaho umwandiko mwakunze kandi wari wuje ubumenyi uteye n'amatsiko. Uyu nta wundi n'umwandiko mu gitabo cy'umwaka wa kabiri mu mashuri abanza mu bitabo bya kera. Nta handi wawukura uretse ku rubuga Rwanda on Heart. Ngaho nimwikurikirire kuri inshuro tugiye kubagezaho icyanga cy'umwandiko ugira uti inka n'intare. Intare yari ifite iriba n'icyanya mu ishyamba, amapfa aratera, ubwatsi n'amazi birabura. Inka ijya mu ishyamba n'inyana yayo yiba ubwatsi n'amazi by'intare. Inyombya ivuza induru iti amazi y'intare, amazi y'intare. Intare iraza, inka irahunga. Bukeye inka isubira kwiba, inyombya ivuza induru iti amazi y'intare. Intare iraza, inka ivuza induru, irangije intare irayica. Inyana yumvise induru ya nyina ijya kwica ibyana by'intare maze irahunga. Intare itashye isanga ibyana byayo byapfuye, ikurikira inyana ishaka kuyica. Inyana ihura na Bakame. Bakame iyibaza ikiyirukanye. Inyana iti ndahunga intare yishe mama. Bakame iti hogi. Bimaze umwanya utari muto, intare irashyira iraza, ibaza Bakame iti nta nyana inyuze aha? Bakame iti ntayo nabonye. Intare isubiza indi nzira, inyana ikiriryo ikijijwe na Bakame. Bakunzi b'urubuga rwacu bakunzi b'urubuga Rwanda on Heart, mwiyumviye iby'intare n'inka uko byayigendekeye. Nta handi wakura iyi myandiko uretse ku rubuga Rwanda on Heart. Icyo musabwa gusa ni ukanda subscribe, share, comment, like, ubundi ukibonera imyandiko nk'iyi. Turabakunda. Buryo ubwenge burarahurwa. Kandi subscribe kuri channel yacu Rwanda on Heart, wisomere imyandiko yose yo mu bitabo byakunzwe. Igitabo cyo mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza, igitabo cyo mu mwaka wa kane, igitabo cyo mu mwaka wa gatanu ndetse n'igitabo cyo mu mwaka wa gatandatu. Ni ibitabo akenshi utasanga ahandi hose, ndetse ni n'imigani ndetse n'imyandiko inogeye amaso. Kangura ubwonko bw'umwana wisomera iyi myandiko yakanyujijeho, ndetse aho ireme ry'uburezi ryari rishingiye. Ni kuri channel Rwanda on Heart. Kanda subscribe, ukande like, ukande share. Ufatanya burambye guteza imbere, tuzagushyigikira pe.